Ikibazo cya Palestine ndetse na Israel gifatwa nka kimwe mu bibazo bimaze imyaka myinshi ndetse kandi kikaba intandaro y'intambara zagiye ziyogoza uburasirazuba bwo hagati mu bihe bigiye bitandukanye. Benshi iyo baganira kuri iki kibazo hari ingingo nyinshi ikwiye kwibazwaho hagati y'Abayahudi ndetse n'Abayisilamu. Mu by'ukuri ni bande babanje gutura kuri ubu butaka uyu munsi bufatwa nk'ubutaka bwa Israel ndetse na Palestine? Abagerageza gusubiza iki kibazo bashobora kubona ibisubizo bigiye bitandukanye bitewe n'aho amateka aherereye cyangwa se aho amateka ashaka kwerekezwa. Ariko mu by'ukuri reka tugerageze tujye kure hashoboka, hanyuma dusobanukirwe mu by'ukuri yaba Israel ndetse na Palestine ni bande babanje gutura kuri ubu butaka bwa mbere mu by'ukuri. Nkwibutsa ko nimba ariko Rwanda ageze kuri YouTube channel, nimba utakora subscribe rero hasi ukane subscribe ndetse kandi bigukanda ukazogera kugira ngo ujye gukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Njye ndi Thierry Muhumuza, mbahe ikaze iri mu gikuri. Amateka agaragaza ko Abayahudi babayeho muri aka gace mu burasirazuba bwo hagati mu myaka irenga 2000 ishize. Ubwami bwa Israel ndetse n'ubwami bwa Yuda bivugwa muri Bibiliya bwabarizwaga ku butaka uyu munsi buzwi nka Israel ndetse na Palestine. Abayahudi nibo bari bagize itsinda rya mbere ry'abantu bemeye gukurikira inyigisho za Yesu Kristo nyuma y'urupfu rwe ndetse n'izuka. Abangaba nibo babaye inkomoko y'Ubukristo mu isi. Iki gitekerezo mu nyandiko nicyo cyitwa urusengero rwa mbere rwa Yerusalemu. Ahagana muri 70 nyuma y'ivuka rya Yesu Kristo, Abanyeroma nibwo bateye Yerusalemu. Iki gihe hari mu ntambara izwi nk'intambara ya mbere y'Abayahudi ndetse n'Abanyaroma. Iyi ntambara niyo yatangiye hagati muri 66 igeza muri 73. Mu mwaka wa 70 nibwo Abanyaroma babashije kwigarura neza Yerusalemu yose, hanyuma bica Abayahudi, abenshi barafungwa ndetse bamwe na bamwe bagurishwa nk'abacakara. Abarokotse iki gihe bahungiye mu bihugu byari bigiye bitandukanye byarimo ubwami bw'Abaroma, ubu ngubu akaba ari Uburayi bw'uyu munsi ndetse no mu majyaruguru ya Afurika. Ku rundi ruhande ariko Abarabu tubona uyu munsi mu burasirazuba bwo hagati ntabwo ariho bari batuye mu by'ukuri. Benshi babaga mu kigobe cy'Abarabu kizwi nka Arabian Peninsula. Iki kigobe nicyo giherereye mu majyepfo ashyira uburasirazuba bwa Aziya. Aka ngaka ni agace kagizwe cyane ahanini n'ubutayu. Amoko y'Abarabu yabaye muri aka gace bwa mbere n'ubwoko bwitwa Ababidonize. Benshi mu Barabu icyo gihe basengaga imana nyinshi ku kizwi nka polytheism. Iki gihe ariko nyuma y'ivuka ry'idini rya Islamu nibwo baje kugeruka ku bwinshi. Muri 632 nyuma y'urupfu rw'intumwa y'Imana Muhammad, Imana Muhammad n'imigisha, Abarabu iki gihe nibwo bayobotse Islam ku bwinshi. Hanyuma nibwo batangiye intambara zo kwagura ubutaka bwabo ndetse n'imbibi z'idini rya Islam. Nyuma yo kwigarura ikigobe cy'Abarabu mu buryo bwuzuye, iki gihe nibwo bakurikijeho igice cy'Ababizanti riva uyu munsi akaba ari Syria, Libani, Jordan ndetse na Palestine by'uyu munsi. Muri 637 aba Barabu nibwo bigaruriye Yerusalemu. Iki gihe Yerusalemu yari iganjemo Abayahudi bake cyane kuko abandi bari barahungiye mu bice bigiye bitandukanye hirya no hino mu isi. Icyo gihe ariko muri 636 bari barabanje kwigarurira Iraq y'uyu munsi. Mu majyaruguru ya Afurika, Abarabu bayobowe n'uwitwa Amr Abine Alas. Iki gihe nibwo bigaruriye Misiri ndetse kandi Isilamu igenda yaguka no mu bindi bice bigiye bitandukanye by'uyu mugabane. Nyuma y'aho Abarabu bigaruriye uburasirazuba bwo hagati, iki gice nibwo cyatangiye kuvuka mu bwami bugiye butandukanye bwari mu bwami bw'Ababezedi ndetse n'ubwami bw'Abaotomani. Abarabu iki gihe bakomeje koroka ku muvuduko uri hejuru cyane. Umubare wabo uba mwinshi cyane urenga kuri w'Abayahudi muri aka gace, cyane cyane ko benshi bari barahunze nyuma yo guterwa n'Abaroma. Mu mwaka w'1990 ubu butaka twita ubwa Israel ndetse na Palestine bwari igice kinini cy'ubwami bw'Abaotomani cyangwa se Ottoman Empire. Iki gihe cyari igice gituwe cyane n'Abakristo, Abayisilamu ndetse n'umubare munini w'Abayahudi. Iki gihe bakaba barabanaga mu mahoro. Abatuye aka gace nibwo batangiye kuba abanyamwigendaho. Bamwe batangira kumva ko bidahagije gusa kuba abaturage b'iki gihugu mu bwoko bw'Abarabu, ahubwo batangira kuvuga ko bakwiye kuba abanyapalestine. Ibi ngibi byabaye mu gihe no mu Bayahudi hari hatangiye kuvuka impundare ya Zionisme yo kuvuga ko Ubuyahudi budakwiriye kuba ku izina gusa, ahubwo ko nabo bakwiriye kujyana no kuba mu gihugu cyiza kandi bisangamo ubwabo, cyane ko Abayahudi bari bamaze igihe kinini batotezwa mu bice bigiye bitandukanye ku mugabane w'Uburayi. Mu myaka ya mbere 10 y'ikinyejana cya 20, Abayahudi babarirwaga mu binyacumi by'ibihumbi bari baramaze kwimukira kuri ubutaka bwari bugize Ottoman Empire bavuye ku mugabane w'Uburayi. Intambara ya mbere y'isi yose kuva mu mwaka w'1914 kugeza mu mwaka w'1918 yasize ubwami bw'Abaotomani bukizwe hasi, ndetse kandi mu mwaka w'1922 ubu bwami bwarasenywe ku buryo budasubirwaho bwa burundu. Ubufaransa ndetse n'Ubwongereza iki gihe nibwo baje kwemeranya kwigabanya ibi bice byose byo mu burasirazuba bwo hagati. Ubwongereza nibwo bwatwaye igice kinini uyu munsi kibarizwaho Israel ndetse na Palestine, hanyuma bwita British Palestine.
Mu minsi ya mbere y'iki gihugu cyakomeje kwemerera abayahudi kuza gutura muri ibi bice bigiye bitandukanye bavuye hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye byo ku mugabane w'i Burayi, ariko umubare wabo uko wakomeza kugenda uzamuka bakomezaga kugenda bashyamirana bagenzi babo b'Abarabu. Umubare w'abayahudi bavuye mu Burayi bajya gutura muri iki gice warushijeho kuzamuka cyane nyuma ya jenoside yabakorewe izwi nka Holocaust, ndetse kandi isi yose nibwo yatangiye kubashyigikira kuko babonaga ko ari ubwoko bwari busigaye bwonyine, ndetse kandi batangira kubashyigikira kugira ngo bazabone ubwigenge batangire kubaho mu mahoro bigenga. Hagati aho ariko mu gihe abayahudi bo bari bakomeje gusaba ko bahabwa igihugu cyabo cyigenga, Ubwongereza iki gihe bwayoboga Palestine nibwo bwatangiye kugira impungenge ko bazashyamirana n'Abarabu. Mu mwaka w'1947 umuryango w'abibumbye nibwo wafashe umwanzuro ko bagabanya iki gihugu, hanyuma abayahudi bagafata igice cyabo ndetse n'Abarabu bagafata igice cyabo. Iki gihe uyu mujyi wa Yerusalemu ubu bwoko bufata nk'ubutaka butagatifu. Uyu mujyi wagumye mu cyeragati hanyuma ufatwa nk'agace gahuriyeho n'amahanga. Abayahudi iki gihe nibwo bemeye ino gahunda, ndetse no mu mwaka w'1948 nibwo batangaje ubwigenge bw'igihugu cyabo cya Isiraheli. Ku rundi ruhande ariko Abarabu bari batuye muri aka gace nibwo batangiye kubona gahunda y'umuryango w'abibumbye nk'uburyo bw'amayeri y'abanyaburayi bashaka kuri ubutaka bwabo. Iyi ngiyi niyo yabaye intandaro y'intambara y'ibihugu by'Abarabu byari byarihurije hamwe, hanyuma bitangira kwiyemeza guhangana na Isiraheli mu ntambara yabaye mu mwaka w'1948. Iyi ntambara yari igamije gushyiraho igihugu kimwe cya Palestine nk'uko byahoze mu gihe cy'ubukoloni bw'Abongereza. Iki gihe ariko Isiraheli nibwo byaze kurangira itsinze ino ntambara, ndetse kandi ihita ifata umwanzuro wo kurenga imipaka yari yarashyizweho n'umuryango w'abibumbye, hanyuma ifata igice kinini cya Yerusalemu ndetse n'ubundi butaka bugiye butandukanye bwagombaga kuba ubwa Palestine. Iyi ntambara yaje kurangira Isiraheli igenzura ubutaka bwose uretse Gaza yagenzurwaga na Misiri, ndetse na West Bank yagenzurwaga na Jordani. Mu mwaka w'1967 Isiraheli nibwo yongeye kwisanga mu ntambara y'iminsi 6 n'ibindi bihugu bigiye bitandukanye by'Abarabu. Nanone Isiraheli birangira itsinze ino ntambara, ndetse kandi nibwo yaje kwigara West Bank ndetse na Gaza. Ibi ngibi bivuze ko Isiraheli yari imaze gufata ubutaka bwose bwari ubwa Palestine, harimo n'umurwa mukuru Yerusalemu. By'umwihariko hano ni kuri Umuhuza Thierry. Muri kiganiro cyacu twareberaga hamwe mu by'ukuri hagati ya Isiraheli ndetse na Palestine ni ikihe gihugu cyangwa se n'ibandi babanje gutura muri butaka bwa mbere. By'umwihariko aha ngaha ndi kuri Umuhuza Thierry, nkibutsa ko ari bwa mbere gize kuri YouTube channel. Nimba utarakora subscribe reba hasi ukande subscribe, ndetse kandi bikukanda ukazogera kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bitambuka buri munsi. Njye ndi Thierry Umuhuza, ndabashimiye.